Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Trek Tours aho muherereye hose ku isi. Uyu munsi tuje kubagezaho igice cya kabiri cya videwo ivuga ku nzuki. Mu gice cya mbere twari twababwiye ukuntu inzuki zidwinga, tubabwira amoko y'inzuki ziba mu mutiba kandi dukomoza ku bijyanye no kororoka. Muri iyi videwo rero tugiye kwibanda cyane ku bijyanye n'imyororokere y'inzuki. Trek Tours. Trek Tours. Trek Tours. Trek Tours. Trek Tours. Niba utararebye igice cya mbere nagushishikariza gukanda aho hejuru ukabanza ukakireba kuko nibyo biri butume wumva neza ibyo tugiye kuvuga aha ngaha. Ariko niba waramaze kukireba twakomeje n'igice cya kabiri. Muri make inzuki z'ingabo arizo mpambi zimya urwiru arirwo rwamikazi. Hanyuma urwamikazi rutera amagi mu kimamara aricyo gishashara. Inzuki z'abakozi zita kuri ayo magi kugeza avuyemo inzuki nkuru. Bityo bityo bityo. Mureke noneho tubirambure. Nk'uko twamaze kubibona, ubusanzwe mu mutiba habamo urwamikazi rumwe, akaba arirwo rukomokwaho n'izindi nzuki zose. Nanone habamo inzuki z'ingabo zigera nko kuri 200. Zikaba zishinzwe kwimya umwamikazi. None se icyo gikorwa cyo kubangurira cyangwa kwimya kigenda gute? Iyo hashize iminsi 7 urwamikazi rusohotse mu kimamara, ruraguruka rukajya hanze y'umutiba maze inzuki z'ibigabo zikarukurikira. Bijya mu kirere nko kuri metero 25 uvuye ku butaka, ahantu hari ubushyuhe burenga dogere Celsius 20, hakaba umuyaga utari mwinshi wenda nturenze umuvuduko wa kilometero 28 ku isaha. Kandi ibyo bikaba mu masaha y'igicamunsi. Iyo zibonye ahantu hujuje ibyo byose tubonye haruguru, hakurikiraho igikorwa nyirizina. Muri icyo gikorwa kimara iminota iri hagati y'5 na 18, inzuki za mpambi ziri hagati y'8 na 12 zigenda zakuranywa mu kwimya urwiru. Iyo mpambi iri kwimya isohora icyo turi bwite umwanya wayo w'ibanga cyangwa igitsina, ikakinjiza mu gitsina cy'urwiru, ubundi igakoresha imbaraga zayo zose mu gusohorera intanga mu rwiru. Kiba ari igikorwa kigoye uburyo biturika waba uri hafi ukabyumva. Nyuma urwo ruyuki rw'urugabo rucikaho icyo gikoresho cyarwo kigasigara mu rwiru, bikarangira rupfuye. Mpambi ikurikiyeho ibanza gukuraho icyo gitsina cy'ayibanjirije mbere y'uko nayo isubiramo ibimeze nk'ibyo iyo yindi yari imaze gukora. Izindi mpambi nazo zigenda zibigenza gutyo kugeza za zindi 8 cyangwa 12 zihetuye. Nongere mbibutse ko icyo gikorwa kimara iminota iri hagati y'5 na 18 kigasiga urwiru rwakira intangangabo zigera kuri miliyoni 7, izo kandi zikaba zihagije ndetse rwose zirenze izikenewe kugira ngo ruzazikoreshe mu buzima rusigaranye bwose. Izo ntangangabo urwo rwamikazi ruzihunika mu murera w'amagi, maze rwajya gutera igi mu gihe riri gusohoka rugahitamo ko rijyaho intanga, bityo rikaba ribanguriye cyangwa rukaryihorera rukaritera ritabanguriye. Ntiwibeshye ariko ko igi ritabanguriye riba ari irihuri nk'uko bigenda ku nkoko cyangwa se izindi nyoni. Reka da! Aha niho bitangarije rero. Amagi atabanguriye avamo inzuki z'ibigabo, naho amagi abanguriye akavamo inzuki z'abakozi. Wakibaza uti none se urwiru ari rwo rwamikazi ruva he? Hari ibindi bintu ukeneye kubanza gusobanukirwa mbere y'uko nkubwira inkomoko y'urwiru. Urwiru rutera amagi mu myenge y'ikimamara. Umwenge uzavamo mpambi uba ari munini ugereranije n'umwenge uzavamo inkozi. Iyo hashize iminsi 6 ryagi riba ryavuyemo urunyo ari rwo larve mu Gifaransa. Inkozi zihita zitangira kwita kuri urwo runyo ku buryo nyuma y'iminsi 10 ruba rwahindutse pupa. Pupa ni icyana cy'uruyuki. Kiba gifite ibice byose by'uruyuki, yewe kingana n'uruyuki, ariko cyoroshye kandi cyererutse ku buryo kiba gikeneye kurerwa. Ibijyanye n'ukuntu ibyana byitabwaho mureke tuzabigira ingingo ukwayo. Nyuma y'iminsi 21 Uruyuki rw'urukozi ruba rukuze rukava mu kobo karwo rugatangira imiruho yo ku isi. Naho urugabo rwo birusaba iminsi 24, mu gihe urwiru birufata iminsi 16 gusa kugira ngo rube rukuze. Ariko se urwiru rukomoka hehe? Kandi se kuki rukura vuba? Ibisubizo by'ibyo bibazo byombi bifitanye isano rya bugufi. Reka tuzabikugezaho mu gice cya gatatu. Hagati aho wakora subscribe, like na share. Mu gihe ugitegereje igice cya kabiri ukaba wirebera izindi video zacu, urugero nk'izo uri kubona zije kuri ekara yawe. Yari Trek Tours. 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 Trek Tours.